narabibonye ndababara ndababara ntabwo nasinziriye yeah nibaza n'Imana kwaje kuri ubundi ku mwana w'umuntu wawukunda iki rero icyo gihe nandika dufite Imana nari ndimo koza ibyombo wari uri koza amasahani nari mfite agahinda k'ibyo kubona umuntu w'umumama bamukubita ubu n'umugabo nakubise urushyi hari umugabo ukubise urushyi ari gukubita umugore nawe umukubita urushyi ijuru ryatamururiye kukumva inkoko yahana guyamarira hana gayicecekere igihe n'ikingiki gayicecekere igihe n'ikingiki ijuru ryatamururiye kukumva inkoko yahana guyamarira hana gayicecekere igihe n'ikingiki bavuga ngo ubwo rero iyo uri w'ubugingo ufatirwa hafi ubwo rero nyine barangaruraga tukagigira nkarakara bagashyiraho igitsu uri muri kigali hano muri kimironko ndashaka kurangira umurisho art gallery ni ahantu heza wasohokera hari ubusitani ntuzaze wenyine ukunda ibikoresho byo mu muco nyarwanda ukunda imikino itandukanye imbyino umurisho art gallery byose urabihasanga ikijumba cyokeje uragerutse hari amata meza y'umwimerere uheruka kunywa ikawa nziza y'amaraba irahari akarusho dufite umurisho ti ni hano kimironko munsi y'isoko umanutse gake yo mustoka umunsi mwiza igitondo cyiza umugura mwiza ukurikiye nkunda gospel masaha yose aho dukurikiye y'umunsi ushobora kuba udukurikiye ari mu gitondo ushobora kuba udukurikiye mbere yo kuryama nijoro ukavuga teka manze ndebe kino kiganiro cya amaboss kuri nkunda gospel turakwakira cyane kandi tuhaye ikaze uyu munsi twongeye kuba kino kiganiro turi kuri umurisho arts gallery ni hano kimironko ahantu heza cyane ho kuruhukira uri kumwe n'abawe uri wenyine se uri kumwe n'umukunzi wawe uri kumwe na madamu n'ahantu hatuje kuganirira kandi baba bafite ikawa nziza bafite ikawa iryoshye reka tubabwire ngo ni ikaze kandi rihoraho muri umurisho arts gallery uyu munsi twongeye kugira umugisha wo kwakira dufite Imana hitmaker n'umuramyi n'umuhanzi n'umukobwa umutegarugori wamenyekanye cyane si wenda turi buze kureba niba yaramenyekanye cyane niba indirimbo ari yamenyekanye ariko ngenda avuga ko ari yamenyekanye cyane mu ndirimbo yitwa dufite Imana hari indirimbo ifasha abantu benshi cyane maboss umeze mute meze neza n'ubwa mbere tugutumiye kuri nkunda gospel n'ubwa mbere ahubwo nari narayobaho umwari twari twarabuze gato nkunda gospel usanzwe uyizi ntari nyizi umeze ute ndaho umeze neza uri kurya ukabyibuka ewe ndi kurya wumva nkanano byagenze bite iyo abantu bafite ibibazo bataba bati buriya ni ya ntambara yo muri mu burusiya na nayikirere cyangwa kovide cyangwa nawe wageze muri ka gahe ukeneye umuntu kurembera ngo dufite Imana ako n'ubundi hari igihe biba ari ngombwa ko natwe twicara bakaturirimbira ugasanga abana kurindirana bya bindi waririmbye ukabona ntibikeneye reka tuguhereze ikaze kuri nkunda gospel kandi turuze kugirana ibihe byiza kandi n'Imana iri kumwe natwe wenda ku bantu batazi maboss cyangwa se wenda baza ku kazi nawe usanga maboss hari n'umuntu utamenye icyo bisobanuye cyangwa utamenye n'ibyo byatazi niba ari agasirino niba ari izina ry'ubuhanzi niba ari ubundi maboss ni muntu ki mabosi amazina yitwa niyo mukesha Christina niyo ari mu ndangamuntu ariko iryo mabosi n'ubundi naryiswe na papa ahubwo nuko batarishyize muri IDI ariko niryo zina rimujije ubu ubyuka bango ngo Christina batuvuze ndera akuvuze mabosi bahita bamumenya rero mabosi ni umwana uvuka n'abana batatu bonyine ninjye mfura
Hanyuma ndakijijwe nsengera mu itorero bita intumwa z'ububyutse ndi umukobwa mbi masoro Kimironko ahita kwa nayo inzira nge nari nzi ko uri umudive umudive abo nagiye muri flash barambwira ngo uririmba nk'abadive intumwa z'ububyutse cya reve cyangwa revive ntago ndize iryo torero nta urabona hari amatorero aba azwi cyane ariko iryo ngiryo ni itorero rimaze igihe nuko nyine ubwo ritazi muhora mu byutse duhora tubyutse mbana n'ababyeyi uracyari umukobwa cyane ntabifuse nicyo nabanje abasore badukurikiye bavuze cyane nicyo nabanje uyu munsi tugiye kuganira ni ubwa mbere twakiriye kuri Nkunda Gospel ariko abantu bo abenshi ntekereza atari ubwa mbere bakubonye bakuzi ku ndirimbo dufite imana bakuzi wenda mu matora atandukanye cyangwa se menshi ugenda uririmba indirimbo ariko mbere duhere inyuma ya kamera cyangwa se duhere inyuma y'indirimbo mbere y'uko wenda abantu babona amabosi uri kuririmba mu buzima busanzwe amabosi ni umuntu ukora iki ubaye hate wakuze ute mu buzima busanzwe nibereye mu bintu bya muvi ari muvi nkinamo yitwa umusozi w'amaganya buryo se uri n'umukinnyi wa filime umukinnyi wa filime ni filime ijyanye nyine irimo iyobokamana irimo ubuzima busanzwe ni filime nziza ica kuri cana bita the same blood tv buriya uzasanga no muri komenti z'iki kiganiro cyane bari kunyita Clemence bakunda kwita Clemence niryo zina nkoreshamo uzasanga ari uvuga ngo Clemence ntamenye impamvu babivuga hanyuma nibyo nkunze kuba nibereyemo se ubundi hari n'ibindi simbizi niba ari ibyo byonyine ubwo ni ibyo byonyine nibyo nkunze kuba nibereyemo nari muri ibyo mba ndi mu ndirimbo nari muri ibyo mba ndi ku rusengero ibintu byose bijyanye nyine na kariyeri yanjye iyo umuntu akurebye gutya abona uri umuntu usa nk'aho utuje niko bimeze cyangwa uba utuje mu ndirimbo cyangwa no mu muhanda uri kugenda njyewe rero biterwa njya ntuza karakterizanye n'izo gutuza ariko njya ngira n'izo kuba deranje rero biterwa n'igihe turimo rero nabaye umwana mwiza cyane cyane amabosi hari abantu baba bafite amatsiko yo kuvuga yo kwibaza bati amabosi yakuriye he ese yakijwe ryari ubuzima bwe mu myaka yo hambere ataragira hano tumubona ibintu by'ingenzi byagiye bimubaho bisa nk'aho wenda umuntu w'umufana we cyangwa umuntu umukurikira yamenya mabose ntakuze nk'ibisanzwe nk'abandi ndarize narangirije muri kaminuza ya UOK nakijijwe niga mu wa gatatu primaire ariko urumva aho hantu ntabwo uwo muntu aba azi ibintu byo gukizwa icyo ari cyo ariko nibwo ninjiye mu itorero iri ngiri navuze ryitwa intumwa z'ububyutse niho nakuriye rero umubosi ntabwo nyine ubuzima bwanjye bwinshi bwabaye bwo mu rusengero nisangamo urwo rusengero ruyobowe n'umumama abamama kandi urabizi buriya ni ababyeyi bararewe baramfata nkuriramo aho ngaho rero mabosi ni uwo nguwo pe wakuriye ku ruhimbi aho ngaho mu rusengero ubuzima bwo gukurira ku ruhimbi bwari umeze bute iyo uri umwana mutoya biba ntacyo bigutwaye ariko iyo umaze gukura ukabona bari kukwitambika urashaka nyine kwikorera bya bindi by'urubyiruko ufite abafatika rw'akaruka kuko baba bareba aho uri kujya ni habi hari abo babonye bahagwa
kandi nawe ubareba ko bahagwa bishuti zawe ahubwo mukabakurikira ugashaka gukurikira ariko buri abajya bavuga ngo yo sinzi hari ijambo njya nkunda kumva ariko n'umuntu nigeze kuribwira arambwira ati ndetse gusenga bimaze iki nabanga ngo umwana w'ubugingo ngo n'umwana wo kurimbuka so rero bajya bavuga ngo ubwo rero iyo uri uw'ubugingo ufatirwa hafi ubwo rero nyine barangaruraga tukagigira nkarakara bagashyiraho igitsure ni nk'ibi wabaga urarikiye cyane uvuga ati reka njye ku njye mu birori by'abastake muri club nyine kwakundi mu bitaramo bitaramo by'abahanzi n'iki nirwe nirukankamo ya nsohoke nk'abandi bana kwakundi ku Gisenyi ku mazi wabivuga ngo ku Gisenyi bakakureba bagiye bareka kumbangamira ya rero ndabashimira nyine bakoze ikintu gikomeye cyane bageze gutya abona noneho uvuye mu muhanzi ni ibintu byakiriye gute yaba mu rugo cyangwa se no mu itora no muri komunite ubamo pasiteri wacu ko akunda abaza abana ngo uzaba iki nabwo nzaba umuhanzi kuva ntakana nabazaba umuhanzi noneho ko nkuru akajya nserereza kuza umuhanzi utarandika n'agateruro nawe akanda kamwe wari umuhanzi noneho nyine igihe kimwe ndabyuka nyine kuko nandika indirimbo hanyuma nyisoho icyo gihe urebe n'ukuntu nayisohoye bishekeje amafaranga nayisohoye nagiye guha umuproducer wa Yinkure ntabwo yari y'ubusugi ajya yambwira ati wowe ufashe yangaya ndajya guhiga ayandi nzagaruke nta muntu umwe ubizi kandi nibyo n'ayo mafaranga ari harimo ayo bari bampaye ngo njye Noheli pasiteri yarayo yari yampaye n'undi mushuti wanjye mpitajya mfata njya kuyakoramo indirimbo indirimbo yarasohotse urumva of course pasiteri yarishimye ko nawe uragamubwira ngo ni indirimbo yawe ya mbere cyangwa ntigeze ijya no hanze yarahagiye yitwa urukundo wankunze kandi nayo iri gukurikira dufite imana mu ndirimbo mfite zirebwa cyane hanyuma nyine pasiteri nyine yarishimye urumva haba havutsemo ikintu gikomeye mu mwana yareze mama we rebe yarambwiye turasaze rekaze ko byasa kose urasaze nshakira mituweli nkujyane kwa muganga we gute ufata amafaranga ukajya ujya kuyatanga arangiza ukagaruka ngo uba guhaye iki wagiye kuririmba iyo uguma ukaririmba mu rusengero nuririmba ku ndirimbo yanjye ya kabiri nibwo yambwiye ati kuki utahise ucika intege se ukajya gusohora indirimbo ya kabiri ubona ababyeyi batagushyigikiye nari mbikunze n'ubundi icyo nzi cyo ntabwo nari mubwiye ngo mama furaka nayo yari kumwe si byo rero gusa nari mbikunze numva nyine nshaka kujya muri sitidiyo numva nshaka gukora indirimbo mfite inyota nyine yo kuzikora nibwo nagiye ku ndirimbo yanjye ya kabiri yajya yumva ku maradiyo atose mabosera ntabandi nk'ahantu bagahamagara ati jya kuri radiyo agajyaho nyine rero akomeza kumva nyine ibyo abantu bagenda bambwira nyine arambwira ati mabore rero kuva ari impano yawe ukomereza wowe se kubona bya bintu watangiye bigoye ubona bitari gukunda noneho ubonye wenda turuze kubijyamo ku ndirimbo yawe yamenyekanye cyane ubona abantu batangiye kubikunda amaradiyo abantu batangiye guhamagara abantu batangiye gusanga batangiye gusaba telefone zawe bakubwira turadufasha wowe wabyakiriye ute bya bintu wabonaga bitazakunda njye rero n'ubusanzwe nagiye kuririmba nashaka ngo mbese nagiye kuririmba navuga ngo ngiye kubona amafaranga ntajye kuvuga ngo nta n'umwe natekerezaga ko bizarebwa aho yagiye numvaga gusa ngiye kwiririmbira hariho umuntu ajya mbwira ati wabaye umusitari bigutunguye bagiye baba bati ngo niyo mpamvu utazi kwisobanura niyo mpamvu indirimbo yawe igenda wowe ugasigara noneho nyine narishimye ukeneye mbona numva abantu bari kumbwira kuraje uririmba neza uba ufite ubutumwa bwiza ibintu bikanshanga nyine wumva ndishimye ariko njya ngira ikintu
mvuga ngira ndirimbo yanjye nigira miliyoni zatatserebura zaje ngendera mu kirere abantu bose zatabasi ba muri fone yanjye mitembo ndimuntu yewe yigerageze nkajya nyireba batekusibe nyewe ngumera nkaho wajya ngana nubwo nzi byabaye ariko narinzi ko ihora zikuje ngendera hano bakati bose abati mutoke mutoke ubu ndabaye umusa akobye rakata Na kintu ubona kibiguhinduye yo waruzwe n'abantu batanu, icumi, makumyabiri cyangwa se ijana mwabanye mu buzima busanzwe ukabona noneho abantu bagira hafi magana atanu, miliyoni, miliyoni magana angahe bakumenye kuri wowe biba bimeze bite bisigaye ikintu kimeze gute nyine ngiye numvaga nyine bisaba ari ibintu bikaze ariko kuko Imana byaranze iyo abantu bamamagaye cyabanyandikiye nkamusubiza abati iwe nakurarenze kuri mu nsubizo ese kube buyire ko kuna abastari biyemera ntiziye se ni umustari abati yewe ni ubwa mbere duhuye nawe abantu ariko babifata urumva babifata bashobora kuba babifata nko kwicisha bugufi bavuga nyine ko ari uguca bugufi ako ni byiza pe kuko hari umuntu wavuze ngo buriya umwibone ntago ageza kurwanywa naba wenda hari ukuntu ukora ikintu sinzi niba aribyo wenda ukora icyaha Imana ntiyiyisire ikohereza abamarayika akaba ari bo wenda baza kugondagura zimbere ariko ubwibone bwirimanukire kuko ibikubonamo ka shitani iraza kuguhondagura rero ubwibone nta kintu ahubwo Imana iki kijyana ugiye burya muri studio ugiye kwenda indirimbo ya kabiri yitwa dufite Imana wishyize hanze ubona abantu barayikunze ni indirimbo yaje mu bihe bimeze bite iyo umuntu ari kuyumva wumva ari indirimbo irimo agahinda kenshi irimo umubabaro n'umuntu usa nkaho yanditse amaze nko kurira yego ni indirimbo yaje mu bihe bimeze bite yaje mu bihe bibi ariko bumve ngiye iyo ngiye kwandika indirimbo bameze nk'aho ari umuntu uri kumbwira refre ntabwo ushaka kunyicaza hano ngo wandike reka reka indirimbo zose naririmbye mba mfite refre yazo mba numva nyine hari ijwi riri kunyongorera refre dufite Imana bari kurira mihanagura rero icyo gihe nandika dufite Imana nari ndi mu rugo ndi gukora uturimbo dusanzwe twoza ibyombo wari uri koza amasahani uri no kurira urizwa n'iki se nari mfite agahinda k'ibyo ngenda mbona ubuzima hano hanze mu buzima bwanjye ntabwo nkunda kubona umuntu w'umumama bamukubita ndabyanga abamama ndabizi cyangwa igitsina kobwa ko bafite ukuntu nyine nabo batuma babakubita bamukubita igipfunsi kumva aravuze ati garuka agahita ashyiraho ibitutsi nk'igihumbi wa mugabo nawe agahita agira umujinya ukabona amukubise nk'iki ari igihe nyamabwira nireba nk'iki kiganza cyane ubu kugira ngo ukubite inshyi inka zingahe wumve ko dugukubise bisaba nko kuba nakubita nk'inshyi nka mirongo itanu ako wikura igipfunsi ukagikubita uba umeze nk'aho ufashe iyo turi kwica bwa busimba urakakandagira ukubaranya bisa ko katakurwanya nta n'intege kagafite so rero ibyo bintu nagiye mbibona biri rawundi yanjye biri hafi yanjye nkabibona yaba mu baturanyi yaba hehe nkumva ndababaye cyane cyane ngiye ntabwo nkunda umugabo nk'inzoga oya umugabo nk'inzoga kuko hari abantu bavuga ngo umugabo ngo abantu ngo abagabo bose ngo ntabwo ari bamwe ngo hari uzinywa agatuza ariko njya mbona niyo wazinywa igihe kimwe runaka uzageraho ugahindukamo ikindi kintu kuko zizakurusha imbaraga kandi umuntu wasinze ntabwo wamubwira ngo iki kintu nkoreye ni kibi kandi bucyanywe n'izindi ahora akora bya bintu ukabona nyine nk'umumama baramukubise bamugaraguye hasi nk'akantu kakabwa nk'akantu ubona ukibaza uyu muntu ni wa wundi wabwiraga wa mumama ndagukunda uwo ari we n'umugabo nakubise urushyi hari umugabo ukubise urushyi
ari gukubita umugore nawe umukubita urushyi yaje yasinze amaze nk'iminsi itanu avuye mu bagore yarasize uwo mu mama afite utwana dutatu dutoya atabahahira amafaranga yose yari yakoreye ubwo yayajyanye muri izo ndaya aje arakomanga umugore agitsinda gukingura gikingura atamufata mu ijosi aramuniga umugore avuze induru dusohoka mu nzu tuza kureba ikibaye noneho umugore ahita akinga uwo mugabo abonye ko tuje arahita asohoka umugore arakinga naho mu gihe baramubwira ati kingura nta kibazo kingura byarangiye abantu bayo bagikingura yakinguye ata amufata arongera kupita hasi sinzi ukuntu numvishe urushyi pafu pararumukubise ariko uko nyine byari mu bantu benshi ntabwo yari bumbenye umukubise akuntu nanga umugabo ukubita umugore wowe ukubita umuntu nawe ntabwo uri perfect sibyo ibyo yakoze wowe ukora n'ibirenze ibyo njye nabonye abamama bihangana barihangana pe bubagira ikintu kitwa kwihangana ugakora amakosa uri umugabo akakubabarira ugakora amakosa akaguhishira we yakora akantu gato kujya ugira ngo ni umusazi rero icyo kintu nyine narakibonye ndakibona kirambabaza noneho nabonye umumama nyine bamukubise bamukubitana n'utwana tubiri dutoya numva nyine agahinda ndavamana aha niho turi kujya gusa gute umuntu wabwiye undi ngo aramukunda amubwiye ngo aruta abandi bose ku isi amusuzuguza imbere y'abantu n'imbere nyine akamugira nk'akantu karaba aho rero niba nari mfitiye agahinda kameze gatyo ndikurira numva ijwi rimbwira ngo dufite imana bari kurira bihanagura ntabwo ndetse ibyo ni iki biraguma biragaruka hanyuma nyine menye ko ari indirimbo ngomba kwandika ndayandika icyo gihe nanayisohoye mu bihe bya korona ni ibihe byari bikomeye ni ibihe abantu bari bakeneye abantu babahumuriza babwira ko nubwo bimeze nabi ariko hari imana icyo gihe byasiye urica urabiririmba abiririmba pe mbona indirimbo irakunzwe ifashije abantu nanjye nkajya njya kwicara ngo nsubire mu mva ko indirimbo kubera iki nkayo muranyumva inshuro nyinshi ngo numve nyine impamvu nubwo ntabwo ndayivumbura cyane pe kuririmba uririmbira usa nkaho uri kuvugira imana biba bimeze bite ni ijwi riza gute kuko uriya wumvise nk'iriya ndirimbo cyane nk'igitero cya kabiri wumva usa nkaho wowe noneho uri kuvugira imana uri kuvuga nk'imana nk'aho ari imana iri kuvuga tubararize ubuhoro uhagaze ariko umwana wanjye ndagira mubwire kigeye wumva umeze ute ugezeho noneho wumva ugiye nko kwigira imana iri kubwira uwo muntu wishyize mu cyimbo cyayo ahubwo ako kantu urakavuze mpita ngatekereza nyine mba meze nkaho ndi guhumuriza uwo muntu uwo muntu ubabaye uwo muntu nyine ufite agahinda nyine numva nakwinjira nko mu mutima we nkamubwira ngo uwo muntu buriya hari ukuntu duteye ushobora kukwereka ino sura yanjye y'inyuma ukabona bimeze neza ariko mo imbere bimeze nabi ubundi ibintu byose biheramo imbere hari umuntu wavuze ngo satani buriya afite amayeri y'ukuntu ashaka ngo uyu muntu w'inyuma yice umuntu w'imbere rero numva nyine nkumva nyine nakwinjira nko mu mutima we nkamubwira ko dufite imana nsinzi ni nk'uburyo bushaka kugira ngo ubimwumvishe neza uhumurize ubwire ko uyu mwana tuvuga nyine irahari nubwo itarebwa tutayibona umuntu ashaka kuvuga ngo iriheze bivuga ngo nyine ngo yibone muri wowe nyikubone mbese gute ubu none se imana ni nyinshi ko tudasa muriya budasa imana none se ni nyinshi ariko
nyine kumba nyine wa muhumuriza kambwiye ati Imana irahari byo nyine kuburiho ntusuzarinde wakuzanye wese ku tuvangwa ni papa na mama bambyaye nose wari uri mu nda uzinye papa na mama binjiye mu nda bajya no kugukora kugira kusura umuntu rero hari ibintu byinshi bitwereka ku Imana ihari amabose bisa bite ku kuririmba cyangwa se kurira na nyuma yaho wenda umaje kurira cya bindi bikuriza ukongera ukabibona nubundi ukawakongera kubona ishusho yabyo ukongera bikaba ukongera bikisubiramo kwa nijoro ndabyo byisubiye narabibonye ndababara ndababara ntabwo nasinziriye nayo nibaza n'Imana kwayo kuri ubundi ku mwana w'umuntu wawukunda iki umwana w'umuntu ku mwana w'umuntu nyine ubundi ngo Imana ni umwuka Imana bavaga Imana ntago izi kino kibiri izi umuntu w'imbere wowe wa mana we ubundi ku mwana w'umuntu wita kuki wowe wita ku muntu w'imbere gusa ariko w'inyuma yavamo ijisho uramubwira ngo njyewe ndi Imana rero narabibonye ndababara ndababara inzoga nuratekereza kuba uri kurwana uri gukubita yanyweye inzoga uri gukubitwa nawe yazenyweye na nubwo uri gukubitwa ari bugira ubwenge bwo kwiruka ahubwo arajya ahagarara atukane bya bitutsi nabitukana wa mugabo nawe wameze nk'uwabaye umusazi amukubite kuko hahandi amenya yakora nta nubwo nyine narabirebye niyagarira hanze nyine ku rugo ndareba ndavuga ni wa mwana ubundi dutegereje iki muri iyi si waje turi wazanye ya manda uhora uvuga ntibituma uzinukwa ukazinukwa urugo ukazinukwa gushaka gukomeza unareba ibyo bintu ari nabyo uhozamo amaso bigatuma hari n'icyizere utakaza cyo kumva ko hari ibintu runaka bidashoboka murarwana sinyankunda ko sinyanshaka ngo ibintu bitsikamire murarwana n'ikintu kugira nyine muri iyi si habaho ibintu bibi n'ibyiza gusa kankubwire nyine njya mbona wenda nisanze noneho muri ibyo bintu ari njye uri kubibamo mwabona ku makuru barumva banditse ngo imageragere bajyanye muhanze kazi yitwa amabose akubuza umuntu gukubita ahubwo reka mbaze nkubwire uriya umudamu ni umuntu ukomeye uri ukubyarira abana umuntu afite abana afite abana agomba guha umuco sibyo baguha uburere akabwira mugenzi ubu nimbona bari gukubita mama wanjye n'urugero bamuho niba bamukubita nyine bakamukubita umutuka ibyo bitutsi he ubwo urumva njyewe azajya kuma uburere nkabwumva aba ati peshe umureho bibwire papa aza guhonda kure aza gukumene akumbene ayo majigo nawo ntabwo mbese aba yamusuzuguje abana aba yamusuzuguje abaturanyi iyo avuze noneho abaturanyi bagira ingeso mbi cyangwa se ni muri sosiyete mbese nta umuntu ashaka uza kumva umudamu nyine ararenganye ako yagera hirya akavuga uriya mugore niwe bitera ko bamukubita kandi ubwo arabizi neza ko ibibaye aho yabi ariko inkuru ajyanye hariya najyana inkuru nk'uko iri ahubwo akayihindura mabusa diporosiyo urayemera ko ibaho ndayemera hari ibihe byigeze bikubaho ngo ubone yuko wenda uri nko kwigunga ukeneye ukabona byanze ntabwo njyewe kubera nkunda kureba filime nkakunda no kuririmba iyo numva mfite agahinda k'ikintu runaka mpita ndeba filime cyangwa nkambara headphone ubundi nkaririmba nkasakuza bikata bimvamo hari abandi ngo basenga abandi ngo buriya rero iyo umuntu asenganye umubabaro nk'uwo aranasenga se
abari kuvuga mana buwande meki kuki abandi babayeho neza nge ngabambayeho nabi ni byabare kandi buke baravuze ngo umutima ngo umutima ubabaye ntago unezeze imana ese yakumva se eyo ibiri kukubona bifashe yari mu maji ubona umutima usohetse amaganya ntusobanura ma eh wo uri muri ayo gayo ahubwo kujya nge sinzi mba numva kugira ngo ujye gusenga waririmba niba iyo waba utabishoboye ugapfa kuririmba kuko muri muziki ni ikintu gikaze ni nk'ikiyobyabwenge cyacyo ushaka kuza warakaye wababaye bashyiramo akaririmbo ukikomeza ukikomeza ariko nyuma ukaza ibyunguza mutwe ukaza kuranyira nimuraririmba Yeah. Twakomeje tuvuga dufite Imana wenda hari n'umuntu ushaka ko wenda mu bantu badukurikiye ari umuntu urimo wenda yaba mwe cyangwa babiri cyangwa batatu batazi iyo ndimo cyo batari bayumva ariko turi kumwe n'amabosi nubwo wenda tutari mu studio nta piano nta gitari ariko bumvisheho cyangwa sese nk'ubaririmbira kuri dufite Imana nari ndi mu cyumba ndi gusenga numvishijwe ijwi rimpamagara rimbwira riti umura mwana wanjye ibyo wasabye uyu munsi n'ukuri urabibona ubwo nari ndi mu cyumba ndi gusenga numvishe ijwi ijwi rimpamagara rimbwira riti umura mwana wanjye ibyo wasabye uyu munsi n'ukuri urabibona dufite imana he dufite imana abari kurira n'ukuri mwihanagure dufite imana he dufite imana mwese abari kurira n'ukuri mwihanagure wow cya gitaro cya kabiri kuko abantu benshi bagikunda icyo bakunda wararize utakira uwaguhoza urataka ugira ngo sindi kumva urasaba ugira ngo sindi kumva ariko mwana wanjye ndagira ngo nkubwire na muntu kumva nk'uko njyewe nkumva wararize utagira uwaguhoza urataka ugira ngo sindi kumva urasaba ugira ngo sindi kumva ariko mwana wanjye ndagira ngo nkubwire na muntu kumva nk'uko njyewe nkumva ngahicecekere igihe n'iki ngiki ijuru ryitamururiye kukumva nk'uko yahana guye amarira hana ngahicecekere igihe n'iki ngiki ngahicecekere igihe n'iki ngiki ijuru ryitamururiye kukumva nk'uko yahana guye amarira hana ngahicecekere igihe n'iki ngiki indirimbo nziza cyane indirimbo nziza cyane uyiririmba ikagenda ikamenyekana niko warushijeho kunguka niko byarushijeho kuguhuza n'abantu bakomeye cyangwa ubona abantu gusa byarabanyuze wowe nta kintu byiza biguhindura icyo wenda navuga icya mbere yafashije imitima y'abantu nyinshi njya mbona feedback bashaka kwiyahura hari uwambwiye ngo yakoze impanuka acika niba ari amaguru niba ari ukuboko muri icyo yumva ubuzima burarangiye ko yari umushoferi fati n'ubundi se maze iki ntacyo maze ntacyo nzifashe aba akayiyahure
ngo ari kupanga nyine kubikora yumvira indirimbo igiyemo muri radio warayumva ngarangije yumva nyine ibintu byo kwiyahura bimuvemo yumva nyine hari imana yumva nyine we imana idahari we ntacyo yakora nubundi we ntacyo yakwifasha birangira nyine asubiyemo imbaraga rero bizagiye zifasha abantu benshi abagize ibyago ukumva umuntu akubwiye ati nari nteruye umwana wanjye mu munota umwe ari muzima mu wundi barapfuye ati numvishe indirimbo yawe numva nyine nta kundi ngomba numva nyine ndi kugenda nsubizwamo imbaraga hanyuma kindi nabyo agiye bimpuza nyine n'abantu mpura n'abantu menyana n'abantu ntari nzi njya ahantu ntari ntajyaga njya sibyo urabona nahuye namwe rero ariho nibyo cyane byanyungoye hari nawe yibwira ko wenda abahanzi mupanga proje ugategura ibintu runaka hari ibintu mu bifatika hari ikintu witeguye cyangwa se hari ikintu birangira bikugejejeho ego ya benshi ariko n'ubundi bikibagezaho ko twarababonye hano hanze barahari bigira icyo bibagezaho kandi akenshi nyine ubundi akenshi iyo ukoze ikintu haba hari inyungu igiye kuza mu kuririmba ubundi hakunze kuza inyungu ngo iri abantu nyine babuhoka ufashe imitima y'abantu hakazaho na finance ya rero ibyo bintu byose ubundi bigomba kuza rero ntabwo icyo nabonye cyane ni iyo mitima ntabwo nzi impamvu imana ibikora ni na byiza wenda ariko n'ibindi byose n'ibindi byose ni ibitanga buriya birangira nabyo bije biriya buriya bizaza n'ibiza uzatubona nyine byahindutse ari ukuntu umuntu ahita agaragara ubwo buhamya nibwo dusanga kugufata wamaze gukora dufite imana n'izindi poroje n'iki ariko wenda ku muntu ugukurikiye hari abantu baba bakwikundira mu ibanga avuga turamunana mutera inkunga isaha ku isaha umuntu wenda ukunda ibikorwa byawe cyangwa se n'umuntu wifuza kugushyigikira ni iyihe mishinga ufite uri guteganya cyangwa se iri vuba hano uvuga ati unafite konseri vuba aha ni iyihe mishinga ufite ku buryo uvuga ati umuntu ushaka kumushyigikira umushaka kumba hafi yahera kuri ibi ngibi ibintu ndimo ndapanga muri iyi minsi hari dufite imana ndashaka ko kuyikorera remixi ndi kumwe n'abandi bindi bari kubinsaba hanyuma ikindi gihe ndimo ndashaka ni ukwibanda ku mavidiyo y'indirimbo cyane nyinshi ni amaririkisi vidiyo ririkisi rero nashyize imbaraga cyane mu maudiyo ndashaka no gushyira imbaraga cyane mu mavidiyo ibitaramo byo ni ibintu bitaramo buriya ni ibintu biba bihenze ni ibintu biba bikaze ntabwo ari ikintu wahita uvuga ngo ugiye gutegura cyane cyane nk'umuhanzi ukizamuka ukiririmba abahanzi ufite miliyoni y'abantu bamukurikiye baracyazamuka rero nayo ni ukizamuka ariko nyine byaracanze ubuzukana umuntu yankoreye umuntu yarayumvisha arayumva ndi muri saro nyine ahantu ndi muri saro sino saro nyine bajya gukoramo inzara n'ibiki arayumva arasinzira ararira ndamureba arangije arihanagura amarira arambwira ati mwene da uyu ndirimbo ndayikunda uwanyereka uyu mukobwa rekazi uri aho ngaho noneho abari bari aho uko banzi baraseka bamubaza se uri kubwira uramuje ati wowe uri kubwira se nyine si uyu nguyu wicaye ahagaze bari gukorera inzara si uyu nguyu bati nase uwo si wo nyirayo baburetse banze ati wayahuye se ni ajya kureba mu ndirimbo ati uzi ko ari we
Zera na yuwe we mampu kudu aku uchezeno kubimba zakare. Nguri umenya ruko nari mjibu shese. Nari mzobe se. Hijikara se. Jaro hachadze. Akura wasanga mbira hali mambi mana ya vikosi. Unara vuzi ati kwa kundu enda na vuga gango. Ni mbara kujira ahadu. Zeta nyanyi endra mchirele. Eh buri rarebira bati ma boss rero ibintu nibi bashaka cyaje kambanze baze mukande mukande bizaje kuba yarakanditse nta mikino ndende menyera ibyo byambaye ako ndanabikunda kuko iyo yo nkunda kwitegera nka bisi sibyo kandi fite ari nigiye mfite nka aba star cyabahanze kunda kwa nyine banga kugenda mu mabisi ya Nakumi hagara ngara kumurongo kimirongo ajya buri bise nkumva ni sawa ako nyine iyo umuntu aje akataza kuvugana goma bo bite nebwa tuma none numva nabuzaho ndi giti vati uyu si wowe yabati ni somo nyi dusa niko nubo ati ni wo vati bavandi mwe mwinyuma murabona ataro imwe iya kumva none umva ati dapfeto Rero buri Imana ikora ibintu izi impamvu ntawamenya cyangwa wenda yanashatse ko ntanga ubutumwa nyiri ubutumwa akaba igikoresho turagushimiye cyane mapo turagushimiye cyane ku mwanya mwiza waduhaye nka Nkunda Gospel ariko wenda mbere yuko dusoza hari igihe waba ufite nk'ubutumwa bagenera ba urumva iyo umuntu ari kwemera indirimbo y'iminota itatu ine ntabwo ibintu byose afite ku mutima nubwo ndavuze yuko yari yo mpamvu yatumye uririmba ariko ntabwo ubutumwa bwose washaka gutanga bwashiriye muri ya ndirimbo n'ubundi ugifite ibintu byinshi ku buryo wakora ama episode n'ama episode y'indirimbo cyangwa se ibiganiro kiri kuvuga kuri yasije cyangwa kuri cya kimwe ariko wenda dusoza ikiganiro cyacu twari dufitanye ubutumwa wagenera abantu muri rusange cyangwa se n'abakunzi bawe kintu nabwira abakunzi banjye bakunda amabosi bagome bakigikire uburyo bwose bushoboka bashoboye ko bahora banyandikira bambwira barankunda nanjye ndabakunda sibyo kuko Imana yadutegetse gukundana turabana b'Imana ndashimira abantu bamfasha Imana buriya ifite ukuntu njya mvuga ngo ngende umuhanda muri ndi icyo mfite no kuririmba nta mafaranga mfite nta byinshi ibyo bya bindi byo kuvuga ngo umuhanzi aragurutse ngiye guhita nkorera clip muri Tanzania njyewe icyo mfite nyine ni ukuririmba Imana nayo ikagenda ishyiramo ikagenda imuzana abantu rero abo bantu igenda imuzana abo ndashimira producer wanjye unkorera indirimbo wakamfasha tarebye ngo turabona amafaranga kuko nta nayo tuba dufite ariko wakamfasha Imana ijye imuha umugisha akorera muri studio yitwa Sunrise hari yakora kiriya kigo cy'abanyamakuru hano hafi no kuri Arena bajya banyandikira ngo mbahereze nimero ye bajya bambwira barangiye aho ari mujye mujyayo abafasha ndashimira nyine abantu bose bamfasha hanyuma kindi navuga abagabo baba bana beza nyine agakubita abadamu ni ukuri n'abadamu baba bana beza n'abakobwa bajya gusenya ingo z'abandi namwe mu murekere mutegereza abanyu mureke gusenya iby'abandi bubatse ariko warakanzwe ushobora no kuzigira mu kimansera ariko utegereje umugabo ahubwo njyewe nzajya nubaka ingo banyuma n'aba bakobwa ahubwo abapolisi bazanize cya kibando cyabo kibakubita abakobwa bacya gusenya ingo z'abandi reka tugushimire cyane maboss ku mwanya mwiza waduhaye Imana igumisha buriya wenda Imana yongera kwishima tuzongera duhore tuganira abantu bakomeze bumve indirimbo zawe hano munsi y'ikiganiro harimo link y'indirimbo channel bashobora gucaho kugira ngo babone indirimbo zawe turabashimiye cyane ko badukurikiye kandi turagushimiye cyane Imana igumisha murakoze cyane